Dutangiranye n'umusore. Umusore yicaye muri gari ya moshi arimo arashushanya. Ako kanya hari umukobwa mwiza cyane wahise aza amwicara iruhande. Akimara kumwicara iruhande, umukobwa ahita areba mu kabage kiwe, afata udukuteri arambara, yiyumvira umuziki. Hashize akanya umusore aramureba. Umusore abonye umukobwa amurebye ahita yirebesha hasi. Akimara kureba hasi arakomeza arashushanya. Uko iminsi yagiye ishira bagiye bahurira rimwe na rimwe bagahura, umukobwa asoma agatabo, umusore we nta kindi yakoraga, yahoraga ashushanya kuko nibyo yakundaga cyane. Umunsi umwe umusore aza muri ya gari ya moshi, arangije arebye hamwe wa mukobwa yajyaga yicara aramubura. Hashize akanya aba aramubonye, ababonye aje. Amaze kubona aje ahita yimwenyuza rwose, ubona ko hari umusore rwose wishimiye kuba wa mukobwa yaje, ubona ko harimo akantu koko, ubona ko uwo muhungu asigaye akunda uwo mukobwa pe. Hashize akanya umukobwa arebye ku gihe asanga telefone ye yavuye ku gihe. Abajije igihe wa musore, umugabo wari wicaye iruhande rw'iwe ako kanya ahita yitanguranwa amubwira igihe. Amaze kumubwira igihe, umusore ubwo ntiyakimubwira yikomereza yishushanyiriza. Ibyo birarangira. Maze kurangira bagiye bakomeza bahurira muri ya gari ya moshi, wa musore akomeza yicara muri wa mwanya yari yicayemo n'umukobwa ari we yicara. Undi munsi wa mukobwa araza aricara hahandi, amaze kwicara arebye abona wa musore ntago yaje. Arebye abona n'undi musore uhari. Kumbe ku rundi ruhande baratwereka wa musore rwose arimo arikoraho, aritunganya, arambara uturinete, imisatsi ikeye, furesheri rwose, ubona ko hari nk'ahantu agiye afite gahunda pe. Hashize akanya wa musore yahise agaruka aza muri ya gari ya moshi, araza akiza wa mukobwa akimukubita amaso ahita akuraho igikapu cyari kiri mu mwanya wari wegereye wa mukobwa, wa musore yicara yegera wa mukobwa. Nuko wa musore areba wa mukobwa, amaze kumureba ariko ukabona ko umusore asa nk'ufite ikintu ashaka kuvuga, asa nk'ufite ubwoba, ariko ahita yikuramo ubwoba aravuga ati ntabyo gutinya abantu. Arangije atangira kwereka amashusho wa mukobwa, amwereka amashusho atandukanye y'abantu babiri basohokanye, amwereka amashusho y'abantu bagiye kureba agasobanuye bari kumwe, amwereka amashusho y'abantu basohotse bagiye kunywa akantu bari kumwe, amwereka amashusho y'aho bagiye gusenga bari kumwe, amwereka amashusho atandukanye y'umusore n'umukobwa babiri bari kumwe mu bishushanyo byiwe uwo musore yashushanyaga. Amaze kubireba kuri peji y'inyuma kuri ya ajenda hari handitse ngo urashaka kujya hanze nanjye? Umukobwa arumirwa cyane avuga ati ibi byose wabikoze kugira ngo umbaze niba nasohokana nawe? Umusore arandika ati yego. Amaze kubyandika ati ndagukunda ariko ubiceceke. Umukobwa arumirwa cyane, arabiceceka, aramwenyura, biramushimisha cyane, ariko yari yanatunguwe. Murakoze cyane, inkuru yacu yitwaga Silent Love.